z'ubusambanyi kandi ntabwo mbishaka. Ntabwo mbishaka pe. Temba numva binancanze usigaye bincane n'iki rwose bizagera bikaba ibyawe. ni nka ryari se kutanabikira vuba ngo bive mu nzira. Urashaka ko byihuta? Oya hari ibitarakemuka. Nibyo bitarakemuka. Hari ibintu biba bitarakemuka. Basi tugiye mu murenge tugera mu rusengero tuye dutegereje sibyo? Kiraki. Oya. Tungiye bisigaye binambangamira nsigaye numva namucinya. Se nago mukundana bya nyabyo. Imyaka 2 urumva umuntu adakuganira. Ntago icyo kiganiro ushaka ko tukivuga. Wibuze mubwiye ko ari ibintu bikubangamiye. Ngendi ntekereza ko umuntu nabaye akaraya nashuba. Umuntu mukundana umubwiza ukuri. Shanaye hari ibintu nshaka kukubwira. Maze iminsi bimbangamira uzabumera n'ukuri. Ko buriya Eddy wanje ujya ureba Wa mugo mukundana. Ujya ubona ukuntu ari imboga. Yego. Abakobwa benshi baba bamushaka. Arakoreka muhimura. Uzwi imyaka yose tumaranye ataramura. Biriseri kandi urabizi ko mba nshyushye. Inshuro zose mbigerageje angendera kuri. Nta buri mpamvu ngusize ngo ku kazi, nta buri mpamvu ngo iki Mana yanjye. Cyangwa uriya mutipe n'umubwira. Ubwo ntiyaba ari muri izina rya Yesu ntabwo Eddy wanjye yabigeye. Gusa ariko sigaye akora utuntu tumwe na tumwe nkabona biri kuntera ikibazo. Nyamara uzareba wasanga yikundira ngo bagenzi b'abakobwa ntacyo bamubwiye. Suka akaba imyaka 2 yose akaba neshereza umwanya we. Ugezweho ibintu byose ubona uzajyura n'abakobwa n'abahungu bisize makeup. Ntabwo zamubera rwose. Oya we bura n'umugore. Kuko nako n'umugabo sorry. Kuko abisiga bari abagore. Ubwo nyine waba umugabo wisize akabumugore. Mana ndinde cyo bari muzima. Nyine iyo umurebye se basubona ari muzima cyangwa ubona impamvu abazifatika. Inshuro zose ngiye mukozeho urumva kandi iyo turi mu bantu ujye ubona ukuntu abafata bashaka kugira ngo nyine buri muntu wese abone ko turi kumwe yapfuye yagize gute. Tungiye bisigaye binambangamira nsigaye numva namucinya. Se nago mukundana bya nyabyo. Imyaka 2 urumva umuntu adakuganira. Ntago icyo kiganiro ushaka ko tukivuga. Wibuze mubwiye ko ari ibintu bikubangamiye. Ngendi ntekereza ko umuntu nabaye akaraya nashuba. Umuntu mukundana umubwiza ukuri. Wagerageza ukamubwira ati rero mwita ngwiki umwitande. Shambabarira mwitabu. Ego. Ugahita umubwira ati reka mubwire. Sometimes arigimba mushaka ariko wowe igihe cyose urabatinga nk'umuntu utanshaka. Ese waba ufite undi ibyumpa ubirira kwande. Sorry ibyo nyima ubirira kwande. Eddy ndamuzi yahita yirakaza nkaba ngwiye ngo niba ngo ubwari ubundi ngo ahantu handi bavuye ngo ibiki ngese ngo wajye umukobwa mu rusengero ukareka kuzana ngibire uzo magambo ye. Ngiye nukuri ndi gutekereza kuzajya namuca inyuma rwose. Umuntu imyaka 2 ntankora unajya kandi shaka abanjye amugira amakenga ari kunajya ari kuri telefone. Ariko inshuro zose nareba umuntu ari kuvugana ngasanga n'umuhungu. Bitekereza gutyo. Zabanze umuganirize wumve yuko nyine hari ukuntu abyumva basi. Nusanga atabyumva ubwo nyine nawe azafite urumva imyaka 2 yose ntarabigerageza. Inshuro zose ntangiye kuza. Nose wigeze umuganiza ambwiye kutigeze umuganiriza. Ndamuganiriza ariko sinjya nerura. Natanya kubahinga isishiri najya gukora mu gatuza njya kumanuka. Agahita yisaza ntaburi ikiganiro azana nyine gishaka kuzanisha amahane. Ewe ni ibibazo nyine ubwihangana suko. Ndumva ngiye gutangira kujya muca inyuma kandi muca inyuma yanyanga. Niba wumva ari cyo umushakaho uzamukatire birangire nyine ushaka icyo ushaka. Nose kumva udashaka urukundo nabyo ni ibibazo. Nuko rero utegeza muzabane buriya wenda wasanga afite isezerano n'Imana ry'uko bazabana ari wazaba. Uzi impamvu byaneye ikibazo undi najyaga numva nta kibazo. Abantu byanereye ikibazo hari umuntu
bamuhaye sitori z'umukobwa wakundanye n'umuhungu noneho ngo bamara imyaka myinshi bakundana atamukoraho noneho bamaze kubana nabwo yanga kumukoraho aza kumubwiza ukuri rero ko akundana n'umugabo mugenzi we gusa nyine aragira ngo bikubwiye ko bibaho bisigaye bibaho cyane no kujya gusenga ushobora kugerayo ugasanga abakobwa aba abona ari abahungu bagenzi yikundira abahungu kandi nabyo birashoboka ariko humura niba ari ibyawe nyine ubwo uzabyakira Mushuti wanjye rero wakoze kuza kunsura naguhamagaye mfite ikibazo kandi kindemereye mfite umukobwa dukundana buri gihe iyo aje kunsura aba ashaka ko turyamana kandi ndi umuntu w'Imana nawe urabizi rero ibyo bintu ari kubimbwira bituma namugirira icyizere atuma mukeka atuma nakumva ko ashobora kuba ajya no mu bandi bagabo se cyangwa akaba ashaka ko turyamana akanyaka amafaranga kuko buri gihe iyo aje kunsura ntabwo aba ashaka ko tuganirira muri salo aba ashaka ko tujya mu cyumba ku buriri gatoya wenda nkubaze kuryama ubu inzoga no gutya nta mukobwa muri uryama nakubeshye n'imbere y'Imana nawe ahubwo uranarenze dore si ubwo uri muzima se ndi muzima ndabizi neza 100%. ku myaka ufite nta muntu nta nari muri yeranja ngo ugire icyo nako se usibye ko ndi kubikubwira nta wundi wari wumva yarengeje niyo myaka kandi akaba nta mukobwa yari aryamana nawe ubwa mbere nakumva je ibyo bintu gusa ndumva ntacyo hanyuma zubwo ngo akwaka amafaranga ze yo kugira ngo bigende umufashe bigende bite ntago nakubwiye ngo anyaka amafaranga ahubwo ngewe nakubwiye ko atuma nyeka ko ashobora kuba ashaka ko twiryamanira akanyaka ayo mafaranga akavamo n'ibindi bintu murakundana nk'abantu bafitanye gahunda yo kuba mwakubaka se mukabana cyane byatari none se reka nkubwire wazagize uko wenda umugenza nka rimwe byo kumujijisha kuko nanone ugiye buka ko hari ukuntu ashobora kugufata nk'aho wenda ufite n'uburwayi cyane cyane dukibuke kandi muri iki gihe urabizi nawe rega abagerageza ngo arebe ko bazavamo umugabo uhamye ikintu cyo ntabwo ugomba kukibagirwa ibyo ndabyumva ariko yazategereza kuko niba nawe yumva mfitiye gahunda yazategereza hanyuma tugakora ubukwe tukabona gukora ibyo yifuza hari igihe rero ashobora kuba nawe afite ubwoba avuga ati se shere wanjye ndamutse nsanze afite ikibazo urumva kandi buri intego yo gushaka no kugira ngo umuntu abyare yaguke ngahibaze rero niba afite ubwoba ko ashobora gusanga wenda ufite n'ikibazo ku buryo na gahunda zitashoboka wabyara ute wanjye ukibazeho niba ubwawe nta na rimwe uriyeranja ngo ugerageze sibyo wenda urebe kuri na muzima erega nawe ugomba kwicekinga nk'umuntu w'umusore ndetse ubudeka kubaza ubundi ubwo nibumara kubana wumva uzabigenza ute kandi nta wabigerageje ntuzi ngo bigenda bite niho byagenda neza njye numva ari cyo kintu waheraho oya njye ndiyizi uyizi ute kandi nawe niba yumva ko tugomba kubana azategereza dukora ubukwe uramukunda se ubu ndamukunda none se kuba wamubura wumva ntacyo byaguhungabanyaho urabyumva nawe aba yavuye mu rukundo wumva wabyakira urabyumva nawe kubera impamvu idafatika nawe ureba nk'umuntu urabyumva nawe umuntu ukunda kandi ukavuze ko umukunda cyane iyo umubuze urahangayika buri se ntujye wumva bamwe bajya kwiyahura kubera ko babuze abakunzi babo ubwo urashaka kubura ubuzima kubera we njye ntago nabubura wabubura ijya agomba kumenya nuko mukunda azabibwirwa n'iki kandi wenda ari harimo aragusuzumira ako kantu gatekerezeho cyane nawe nkumbuye nibyo se wari unkumbuye yego
amakuru y'iminsi meza ntabwo wari uherutse ngo gise nsawa atangaza iki se akazi kameze ute akazi kari kameze neza akazi kari kameze neza se nsishiri kuki udahituma nkufata kumfataho bishobora kunjyana mu ngeso mbi ingeso mbi y'imyaka tumaranye kuko tugize icyo dukora twizaba ari ingeso mbi izaba ari ingeso mbi nawe urabyumva imyaka yose tumaranye gutyo wumva nta kibazo wicaye utari kunkoraho nta kibazo wagira bitewe n'uko numva ngukunda ariko jya ugabanya kumunga ngende igikoko ndeba uri uragira ngo umanuke nikubite no hasi sawa nsishiri akazi biragenda nta kibazo se tuba dukobwa buri gukorana natwo sitwo tuba dutuma umwuga oya si cyo kibazo ikibazo ni iki ikibazo ahubwo hano hasi ntabwo hajya ikibazo mba mbona ushaka kunjyana mu ngeso mbi z'ubusambanyi kandi ntabwo mbishaka ntabwo mbishaka pe temba numva binancanze usigaye binca n'intege rwose guhura nawe mbigucanga se gute mukobwa nkunda reba buri gihe iyo duhuye hanyuma wangiza ukanga ko nkukora ko ibi bintu byose aba ari ibyanjye ubinyimira iki ntabwo byari byaba ibyawe hari igihe kizagera bikaba ibyawe ni nka ryari se kutanabikira vuba ngo bive mu nzira urashaka ko byihuta oya hari ibitarakemuka ni ibyo bitarakemuka hari ibintu biba bitarakemuka basi tugiye mu murenge tujya no mu rusengero tujye dutegereje sibyo ko numva uri kubigira vuba vuba ariko shira nawe rwose ngiye kujya nsigara nanga guhura nawe kubera iki se ko ngukunda ese urankunda ngo bingaragarize ko nkunda kubikugaragariza urashaka ko mbikugaragariza gute nyegera oya ntabwo nabikora none se reka nta kibazo waje hariya ko ikintu ushaka kukwereka nta mu cyumba niyo mpamvu nari naguhamagara oya ntabwo ari bino nshaka noneho ushaka iki hari buriya irido ryanjye ryo mu cyumba ryaramanutse aho kariya kaboro karimanika ntabwo uri kongeye kugatera agahoro kamanuka byibura wenda wowe ukigijeho hejuru kuko hari ukuntu bariya abantu bubaka aha hamwe hashyira itafari ahandi akashyira ibintu by'ibitaka byinshi wateramo irido bikanga rero waza ukamfasha ubonye ari njye uri bubishobore kukamanika ninde mpamagare noneho rukundo wahariya hirya tugende ntacyo nkakumanikira kunyinjijemo none se ntabwo ikikuzanye wowe ukizi kumoni si waje uri kumbwira ngo aje kukumanikira irido se ntukigire umwana ese mu cyumba irido iryo muri salo ko rimanitse urumva iryo ku cyumba ari ryo ryananira irido kandi mbona ari rizima oya se bwo ubuzima byo ni ibiki oya ariko hafi bave si ibiki bave iki urumva utagiye gukora amakosa yahise amakosa yawe ushaka gukora urumva ari icara tuganire se wikikubeze icara tuganire ako se ibintu ugiye gukora urumva ari ese urumva igihe cyose uraza ukancika naza wawe ukancika urumva ibyo bintu atari byo ntabwo uyu munsi uncika rwose ibyo byo ubimenye ugiye gukora iki tugiye ariko imibonano mpuzabitsina niyo ushyize imbere nta kindi kintu ushaka imyaka yose tumaranye njye nawe wakwihanganye ko igihe gihari igihe se ki igihe kirahari ako si uko kurumva ari byo ukeneye rero ugiye gutuma njya kubishakira ahandi nta mpamvu yo kujya kubishakira ahandi ugomba gutegereza urumva ibyo ngibyo ari byo ukeneye koko
uziko ubu koko ntabwo ujya Imana Imana ariko igwana gute iramana oya kuri njye ntabwo yaguhana humura turagenda twihana niwe marayika se turagenda twihana niwe marayika ariko se ubu ngubu tubikoze nka gutera inda cyangwa tukandura sida oya ibyo wibigira ikibazo ugira ngo ngiye mba nakuzanye kuko ntabiteguye tubona icyo witwaza oya si aho ngaho Imana yazamana ukuri hafi oya ibise ibi ni ibiki nta nubwo uzi kubikoresha wapi oya wigira ubwoba nibwo bwa mbere nabibona hoya ibi ntago nabikora si uyu we ni nyabakirago we ntago nabikora oya urashaka kujyana mu mico mibi ntago nabikora ntago iwacu ari uko twareswe ntago nabikora pe akira n'ibyawe ibyo ni ibishitani ntago byiza uramereza niba uwanze kumereza urumva ibyo ngibyo ndavuga oya genda niba warabimenyereye izihe ndaya ntago genda reka ntago nabikora ntago nabikora oya genda ntago nabikora ntuzigere nimero yanjye uyisiba umubure mu bitekerezo byawe umwanya wanjye wapfushije ubusa gusa wasanga uri n'ikirembo abahungu b'imbwa gusa uzi ko kera bajyaga bavuga ko hari igihe inama ikandagira umuntu yewe ubanza ari 10 zamukandagiye si uko ko ndabigenza reka nze njya guhamagara wa muturanyi wanjye ndebe Thank you guys for watching us. Twitwa Cinema Zacu. Twagira ngo tubacire mu ncamake ya filime tumaze gukina yitwa Icyemezo Gikwiye. Rero ino filime irimo inyigisho ikomeye yo ku bantu bashaka gukora imibonano batarashaka batarashyingirwa ugasanga hajemo sida hajemo inda zitateganyijwe abana bakajya hanze bakajya kubaho nabi rero nkahariye umuhungu yararimo arwana n'ikigeragezo cyuriya mukobwa witwa Anicky wamubereye ikigeragezo washakaga kugira ngo baryamane isa yose bahuraga yakiniraga kugira ngo baryamane ariko kubera ko umuhungu akijijwe kandi afite indangagaciro ashaka kugira ngo ati bisoza yanze kugwa mu mutego Anicky aba yamuteze nanone hakazamo inshuti mbi yumvika yijya mu matwi ya Anicky imubwira yuko agomba kugerageza akajya amugira inama zitari nziza Anicky nawe agakomeza umurego kugira ngo ajye mu ngeso mbi zidakwiriye urubyiruko zidakwiriye abanyarwanda n'abanyarwandakazi so thank you guys for watching us mukore subscribe share comment na like mubikore murakoze turabakunda cyane bye